Yo, twamugezeho. Musani, bimeze bite? Narebe musaza. Muri ino minsi biragenda? Ni buhoro Ni buhoro. ka kazi kenshi karuhije. Byasana. Ya, ariko nibutse. Uwo nabonaga kuri YouTube ambwira ngo uri umuhanzi. Ni jewe. Tugiye kuri kumubita YouTube umurongo ni rero ndahari. Kuri ya televiziyo yihe? TV. Ibyiza Kigali TV. Ibyiza Kigali TV. Aho ngaho caho buri mugoroba. Twagera rero, iyo niyo televiziyo yawe ugiye kuzajya ugaragaraho muri ino minsi. Igiye kuguha iki? Contact. Yes. Twagiye. Njye Turi ku mirongo sasa rero. Umurongo wanjye muri iyi minsi hari ingoma ndimo ndarepeta. Bibwire bariya. Muri iyi minsi hari indirimbo ndimo ndarepeta. Nari najyana kwa producer, ariko ndi hafi kuyigezayo. Ni iyihe ndirimbo rero? Ni indirimbo yitwa Agahinda. Agahinda? Yes. Mana, ufite agahinda? Muri iyi minsi nagize agahinda kubera iyi COVID ibintu yakoze, iri ni ishuri twaciyemo. Ntuzi wagira agahinda gute ufite ibibazo by'indege? Ubu si ureba? Ubukene Uyu ni azagira umubosi. agahinda, Uyu nawe ni ugira agahinda. Wabyihoreye ko bose aba yambariye, ubu nta nubwo nemerewe no gukuraho kamwe. Mana, imbabaro nkubitire umurongo, ngiye mfite amatsiko. Agahinda mfite ku mutima wanjye ko mbona kadashira. Baby, nagukunze ukiri muto, nibyo, imyaka yawe yari mike, narakubonaga umutima wanjye ugatera. Cyuki nakwifuza ko wanguma impande nkabibura, wanguma impande ngo ejo utazahura n'abandi bakakugwa ku mutima. Dore igisi tubamo irahinduka, twese tugashaka byinshi, gutigitana uyu muzigo ubona sibyo somo nigiye, iryabo ryarankomeranye kigira igihe cyose, si igihe nahereye nyuru ku muhanda, nta n'umwe umbona neza, mbona benshi baza bamikenyera amenyo. Reba hirya hino, ndabona intambwe zanjye zarabaye ndende ku muhanda, ndiruka gutya nkabura kutawusoza, ndajya hirya hino aho nazi hari byinshi nikanze imbere yanjye. Agahinda natewe n'iyi COVID, twarababaye twese, ariko no kwihangana. Benshi barimo baragwara, ariko bamwe bagakira, abandi bagapfa. Muntu wanjye, irinde wibuke agapfukamunwa. Nageze umusitari, dore nakambaye, ntabwo nakwirara mu nzira ngendamo, aho ngeze hose nkakaraba, nkirinda gusuhuza mugenzi wanjye mukoze mu ntoki tugakoperana. COVID iravuga ugende, dore uduteje inzara, benshi ntabwo bakibasha gukora uko bikwiye. None se musaza, uretse Iyo niyo ngoma. None se musaza. Mbega umuzigo we! Bana, babwire ngo Ibyiza Kigali TV oye! Ibyiza Kigali TV Oye. oye! Nanjye TV ndayisaba iyi ndirimbo yanjye iyingereze ku bantu banjye, bayirebe igihe cyose mu gihe twicaye mu rugo. Ubu ninaguma mu rugo, ariko uzajya ujya ahantu uba ufite ahantu ugiye kandi utagiye ahantu kure. Bibutsa no gukanda subscribe. Dore nanjye na Bakande subscribe. Bayikande. Subscribe, usubiramo. Subscribe. Subscribe.